Abaturiye ruhurura yamaze itandukanye umurenge wa Gitega n'uwa Kimisagara barasaba umujyi wa Kigali kubasanira ruhurura ngo kuko imvura iguye badasinzira ahubwo babikanga kwibasenyera cyane ko bigaragara ko yangiritse bikomeye. Aba ni bamwe mu bo twaganiriye. Ingenge dufite nuko yarangiritse bigaragara kandi hariho amateme nk'atatu yambutse abantu urujya n'uruza byarapfuye. Twifuzaga ko hari icyo leta yakora tukareba ko Gitega na Kimisagara bakongera kwegerana kuko bisaba kuzunguruka ukajya guca kuri Provia kugira ngo ubashe kugera Nyabugogo. Iyo imaze kuzura imvura yabaye nyinshi irasakara no mu mazu atuye hafi aho ngaho akagera mu nzu. Icyo twasaba umujyi wa Kigali nuko bayikora bakayifunga nk'uko bakoze hariya ujya mu gasyata cya kiraro cyaba byiza kandi bakadushyiraho amateme yambuka nk'uko yahozeho mbere. Muri make impungenge zirahari bayikoze byaba ari byiza kuko hari igihe amazi aba menshi ukabona nyine atwaye ibintu biri nko hanze nawe ukabona hari yajya nko mu nzu. Byaba byiza rero bayikoze kuko bayikoze twakwishima. Muri make icyo umuntu yayisaba ni ukuyikora nta kindi nta birenze nta bindi birenze bayikoze umuntu yagira umutekano. Niramuka imvura iguye hazasenyuka byinshi. Ubwo rero urumva nyine turashaka ubufasha bwo kugira ngo badufashe nyine ko badukorera neza iyi ruhurura. Tubasaba umujyi wa Kigali kuba badufasha bakayidukorera bakayitwubakira neza hagakomera nk'uko wanayi n'ikiraro cyari kiri hano cyaragiye kubera imvura nyinshi. Ubwo turasaba umujyi wa Kigali na kuba badufasha bakayitwubakira tukabona amahoro tukabona umutekano kuri yo. Ku murongo wa telefone umukozi ushinzwe ibikorwa remezo mu mujyi wa Kigali Bwana Manuel Agaba Katabarwa akaba avuga ko icyo kibazo bakizi ndetse hari icyo barimo kugikoraho gusa ngo ingengo y'imari yo gukora neza iruhurura itaraboneka. Nibyo koko ruhurura yamaze igihe ifite utubazo aho yagiye yangirika ariko bitewe na n'uburemere bw'ukuntu yangiritse ubu ngubu turacyashakisha amafaranga yo kuba twahitana turatarabona ingengo y'imari ihagije ariko turacyaganira na minisiteri ndetse n'abandi bireba kugira ngo badushakire amafaranga. Turizera yuko naboneka tuzatangira ariko hagati aho tugenda tureba utwo dushoboye kuba twatana tukatutanaho twizera yuko tuzabona amafaranga ahagije tukayubaka mu buryo burambye nk'uko ubona igice cyayo cyo hepfo turimo kucyubaka sinzi niba uhazi yego hariya hepfo Nyabugogo urabona ko wubaka noneho tukubaka muri Petronarume uburyo amazi aho aziye uko yaba angana kose atatuteza ikibazo. Ni kuriya twifuza rero kubaka kurinda tugera ruguru ariko birumvikana ntabwo turabona amafaranga ahagije. Jean Damascene Nsengiyumva ku bwa Goodrich TV i Kigali.